ndarwaye nubwo bona turi kwirukanka nk'abayobye ariko hari ibintu ngiyewe rwose numva ku buryo we nuriya muhungu muganira umuhungu nawe gusora oya umusore wakubwiye ngo mwararyamanye mwarasomanye ngo muraziranye ayi nago muziranye uriya musore muraziranye nabibonye ukuntu yakwirebeshwaga akagukurura uzi ko yashakaga no kugusoma hariya kari kwagumye ushaka kunyereka ko mutaziranye okay nkora iki se basi kujya munye kutse oya muraziranye uranshinje oya erego urabizi turanaziranye Abakuru, oya nago nakubwiye ko ntamuzi uramuzi kandi yakubwiraga ngo kunshinja kandi yakubwiraga ngo mwarasomanye ngo mwararyamanye akanaguhamagara kanaku nkumva arimo aravugamo n'iby'ubuntu n'iby'umugabo wawe avuga n'uburyo ufite n'umugabo urwo muntu nagakuzi nago urahura n'umuntu akakubwira ngo si yatubwiye si byanjye atubwiye ngo nirari ni gute tari kuvuga ko twaryamanye kandi afite erega yisha wishaka kushaka unjyana unjyana hirya urabizaho n'ishuti yawe tuvaza amanye kandi nubwo rwose karaga sore kabara akantu mwigirira gutya mukihurira ku ruhande umugabo atabizi urabizi turi incute nubundi byo tugiyemo nuko umuci inyuma nakaruvuga ngo nubundi ngo numugabo nabinyemerera nta nico bitwaye ariko buri kintu cyo guca inyuma nimo mwambwe ukora byarananiye babye ibiki byakunaniye yo kujya kureba umushuti yanjye nkajya kuryamana na babakozi kubyara kunaniye byarananiye cyakunaniye bite Abahungu twakoreje ubona kwaryamanye nabo? Oya. Kubera iki? Naratinye babye. Ugize gute? Kubyaranze. Yewewe. Waragira begera biranga. Cyangwa warabatinye? Byose narabigerageje babyeyi. Abakuru barambwiye ngo uri igihone. Nguri igicucu, nguri igipfagundo. Kubera iki babyeyi? Wagiye gusura ba basurura babura? Yego. Umva. Umumama twagutumyeho. Inshuti yawe. Uzagenda umurebe. Mu bakozi babiri afite. Uzarebe mu rusore rukuru. Rubyibuke. Ugende. Urubyohereze. Hanyuma. Numara kumubyohereza. Uzasiga umuciriye. Ku gitsina. Uzacunge ku gitsina cyo giciyeho. Mubwiye ngo iki? Uzacira ku gitsina cye. Uzagiciraho. Uri kumva? Ufuragira uri hehe? Unezanye babyeyi. Mbwiza ukuri. Kari agasore k'ubusatsi. Ntabwo muhura n'ubundi ku ruhande gutya.
Oya mbwiza kuri sibyo. Oya oya nyine none se ubundi ko mu ubaye bize bigenze gute? Umugabo wawe rero na murumuna wawe. Mugabo na murumuna wawe. Ngo bagiye mu masengesho kumbe bagiye mu buraya. Kumbe mu murumuna wagiye gutwara wa mugabo amenye yashize muri bazajya musoma gute none nk'uko no musoma. Acha kwazi urugo rwasekije. Sugumva nabwo ufite ibintu byo kumbwira. Ariko ubwo bambiki ko nabifatiye. Uzi ko nabafashe amuri hejuru. Uki. Nese yamugiye mu murumuna wawe. Umuna wawe nyine. None iki? Se nkubeshye umva telefone yawe iri gusona wasanga ari na murumuna wawe. Umva. Narakije naga mamaga. Murumuna wawe. Muri se bahurira he ko uramugabo nitirirwa hano. Ngaterirwa hano yambaye n'isume none muri sala. Sibyo? None se kugiye? Ai. Nago tukigiye. Nago tukigiye. Garuka. Abakurura barakaje. Abakurura barakaje. Uri isugi. Yego. Uwo musore mubwiye. Uzana muraze. Mubwiye kuki? Nzabikura byamuraze. Uzamukabakabe. Mubwiye ngo iki? Nzamukabakabe babye. Umuraze. Umara kumuraza umugira gute? Ukabakabe. Umucire gege. Ucire kugitse. Kubukabake. Shani heza cyane. For sure. Urara ahantu heza pe. Watekerezaga ko mbega uko watekerezaga niko wabonye se. Kuko nari ntarahinjira umuntu atekereza ibye hanyuma rero wahagera. Biragaragara nyine ko ari uburiri bw'umugore n'umugabo pe. Ngaho ugereranya iki cyumba nyine n'icyo uraramo. Ese wabigereranya? Cyanjye nyine ni icy'abasiribateri n'icy'abantu biraza. Ariko rwose iki cyo hano ni heza pe. Ubwenge rero buriya. Nyine uri mu bantu njya kuvuga ngo ijana na mirongo itanu. Wuka buri ku ijana na mirongo itanu na kabiri. Nibyo kubera? Nyine ubwenge uzi. Usibye Imana yonyine ikurusha ubwenge. Abandi bantu wapi? Umve ngo nanjye tuvugana aha ngaha. Usibye aka idea naguha. Nanjye ubundushaho gato. Nanjye narinze. Nanjye narinze. Urakoze. Kandi ubimenye. So buriya rero abagabo cyane cyane ntabwo dukunda guca hirya no hino. Buri rese si wabukunze cyane. Murara ahantu heza pe. Sinakubwiye ni heza ahantu cyane. Umva ibyo bintu bizakora numara gukora ibyo byose uzibuka utuzanira umufuragiro. Ubwo nzabuza n'ababyeyi. Dukeneye amasake abiri y'amabara atandukanye. Mvuze ngo iki? Dukeneye amasake abiri y'amabara atandukanye. Yego. Noneho nujya kuryamana n'uwo musore uzabanza unywe cya turubo gikonje. Mubwiye ngo iki? Ngo nzanywe turubo gikonje. Utazanywa Amstel. Momenti itarenze tatu uzaba waryamanye nawe wazanye amasake abiri adahuje amabara umuhe cya turubo gikonje. Ikindi umara iminsi itatu udakaraba ujya no muri tuwarete ntiwihehe uri kunyumva? Pudu umukuru kurakaza abakuru. Genda urimo urarakaza abakuru. Nyabijya wa make magambo rero niyo iyo ndi gutambuka hariya mu nzira nkaca ku bakobwa kenshi sinkunda kuwumviriza ariko abo nagize amahirwe yo kumva ibyo basigara bavuga nyine babona ndi kugenda bakaba bazi nayisha baravuga bati ariko buriya rwa rugo wangiza nko mu cyumba cyabo.
Ei, nigeze kumva nk'abakobwa nka batatu cyangwa batanu. Nonongeye nkavuga ariko amatsiko bafite na icyumba cyanjye cyangwa amatsiko bafite na nayo kureba nyine ahantu nkatwe turara. Urumva ko ata nyine ndajya mwumvije ko ari abantu benshi baba bashaka kumenya icyumba cyacu uburyo kimeze. Umva nanjye nari mfite amatsiko pe kuko nahacaga muryango muri corridor nyine nzi ko ari icyumba cyanyu ariko ntaragiramo imbere ariko ndumiwe nyine biratandukanye cyane pe kumbe wagiraga amatsiko ntunabimbaze turi inshuti emera we rero lega ari ibintu utapfa kubaza umuntu hari ego ari ibintu utapfa kubaza umuntu usa nakubaza ngo njye kunyeka mura yada ntizi icyo ni ikibazo ntabwo tukira nibukije akantu icyumba se si wagikunze cyane cyane niyo mpamvu itatuma ukomeza kugikunda uramutse ubishatse ushatse kuvuga iki ndi kuvuga uburiri mukuru wawe araraho nawe waburaraho ubishatse ariko ntunyumve nabi turi kuganira nk'inshuti naburaraho mbishatse ubishatse mbereye inshuti nziza nyine waburaraho da kandi nuko rero wari warambwiye ngo nsubire kuri wa mupfumu mva ubu niho mvuye umbwire niho uvuye nonaha niho mvuye nonaha ariko yambwiye ibintu bigoranye pe nonese yakubwiye ibitandukanye n'ibyo yari yarakubwiye cyabisa nkabyo wasanga wenda ari byo bari kubona bizagukorera we mba simbizi yambwiye ibintu bigoye cyane yakubwiye iki se ngo nzaryamane n'umukozi wawe umwe ngo munini ngo nirangiza ngo nshire ku gitsina cye ngo nindangiza unjye ngo muri toilette mara iminsi itanu ntitabaza ubwire ko ibyo bintu nawe wabishobora bapfumu nabo bagira amakondisi yatabaho ubwo se we yabikora mva njyewe ubu ngubu numiwe pe kubona umugabo ntabwo biba byoroshya mubyeyi we ni byiza pe ariko nanone kuburaraho ha aisha nawe bumfatiyemo noneho nibaranza ntarara aisha yisharaguruka aisha se n'imana ku buryo yagufatira ahangaha kandi ikindi nk'uko bizi uko tubanye ntabwo bimwemerera kuba yanatungurwa burya so by the way ariko ako kantu nyine ukingeho sibyo hari ikibazo reka mwereka akagemu dukinaho buriya mu byo nari naguhishe mu cyumba cy'umugabo n'umugore ntabwo burya baza ngo bahite binaga ku buriri ngo bahite bagwa nk'ibijumba wapi hari igihe bagera bagakina utuntu tw'udukino bakibutsanya hari akagemu rero keza buriya nkunda ntawe ndakakwigisha ahubwo uri redi ngende tayari witeguye kugakina ntakibazo oke ni ukuvuga ngo ikintu nkoze uzajya ugisubiramo uri redi ntacyo direke ubwo nimvuga akantu ugasubiremo ninkora akantu ugasubiremo sibyo ariko nawe rwose ntacyo oke biroroshye ntabwo ukundi wowe uzi ubwenge twagiye akambere ngutwo turoroshye cyane no kandi kantu gira utya ngo nice mba nose umukozi wanjye niwe muzahita mubana umukozi wawe ngomba kuza ibyo nyine ngomba kuza bikorera umukozi wawe ngo umuhungu munini w'igikara uzamukura hese ko nabirukanye eh se ntabwo nabirukanye twicaranye ahangaha Jamil ntabwo byibuka koko rega burana nanjye ntabwo nari impari wa mubyeyi wajya ngo nari impari byabaye nabaga mbyitayeho reka mugabo zika zagutoraguza n'amashashi we uzi ko ugiye gusara uri kumva waryamana n'umukozi se ahubwo se kwambwiye ngo niwe muntu wagiye kuko niwe muntu wagiye cyangwa ntiyaganiwe nagiyeho ahubwo ushobora kuba warayobye
narayo byose gute kandi ahantu wambwiye ariho nagiye nose kwambwiye ngo ujyayo rimwe gusa bikata birangira maze kujya inshuro zirenze ebyiri ubwo ibyo bintu ni ibiki uwo mugabo azava mu mwijuru njyewe njyayo azava he njyewe njyayo yampaye umuti arambwira ngo nirasage aha ngaha mu kiziba kindi musigemo amano ndo gushyira mu mavuta gutuma abantu nyine bagukunda ko wisize amavuta bakamukunda ngo nishishize kagukurikira harya musigaziza wese ntago uba wumva nkuru ako njye mbona n'abakozi bawe menya sinzi ngemba n'umwe nza mu rugo rwanga abantu byose biri kunchanga ushobora kuba warayo byura mpfuma atari bo bagiye kuko njyewe se byatsara akora niwe mpfuma uri muri aka nese na mu bintu bambwiye we nakira kimwe bigeze akubwiramo kandi ndi kukubwira njyewe ibyo bambwiye nibyo nakoresheje kujya mu ngumo muri toilet ngo amani mista njya mpaye umuti wo kwita waza ukumva ama muti wo kwisiga mu mavuta amanuri ya muti wo gushyira hariyo turacyari muri game ya game irakomeje ndi bigitangira turacyari muri game cya ni game tu kuvuga ngo niba nkuye n'ishati of course nawe hejuru ugomba gukuramo yego ubwo si byo ni ibicego se ntabwo ubibona oya da ubwo koma ibyo ndumva biteye ni game ni ukuvuga ngo niba nkuye n'ako hejuru maze nanze guhera ipantaro yego kano ni akantu ko iyi game ni ukuvuga ngo tuba turi ahantu hizi ngo sinzi nibo umuntu ari gwaza tukajyana nyine ukajya kurira nibo wandangiye ari kuko ngiye bimaze kundenga pe umugabo ndi gushaka ndamushaka pe kandi cyane ako bigeze nayo ndipona ngiye kunanirwa babarira umbwire wowe ku giti cyawe wafashe uwe mwanzuro urukumva waryamana nuramukuze ari wa muti nabikora none sinshaka umugabo uri kwana ngiye nakuriwe ntakeneye kubona umugabo nanyi ngasanga abandi bagore use ni waragumiwe hari ufite imyaka 32 iri hafi kugeramo ni hafi aho ngaho wajyanga aho gura bi sha waranagumiwe pe urababaje oya sindagumirwa kuko iyo myaka ngiye nayigize mfite umwana mukuru kuri yakuzamuka namubyaye mfite nk'imyaka 17 amafaranga afite akamaro iki urukumbwira ngo naragumiwe tagumirwa se suri nta nakunde magatima urashaka kumuhura mburi umugabo ngiye no kugumirwa nabyo kuguhuhura ariko nawe kubera ukuntu mba mbona ubabaye umugabo n'ukuntu uza kumbwira iby'abapfumu buri munsi none ukumva ushaka no kuryamana n'uri ya mukozi twaryamana none ndiye kumva nzabigenza gute sha nawe warihebye pe niheba reka nkwereke ukuntu tugiye kubigenza uburetse kujya kuryamana n'uri ya mukozi wanjye reka nambare ngenze tujyane ndebe koko kuri ya sebya ko ntabwo ndikumva uvuye yaro uvuye yo none arabi ubyo mubwiye ni byamaze kumbwira pe ubwo nawe uze tujyane ugendure nibi bintu yambwiye ibyo cyangwa nagiye ariho kuko ngiye maze kumva ngiye ntabwo ndikubyumva neza reka nshire mu kanzu tugende umva ambaravuze tugende ni ukuri da kumana wageze mu cyumba cyanjye gute